Muraho neza, njye nitwa Didier kuri The Brown Entertainment hamwe na NSB. Muri aka kanya ngiye kubabwira amakuru yabereye mu bizamini bya leta, cyangwa se ikizamini cya NESA cy'umwaka wa 2025. Ubu ngubu tuvugana, bamwe bari mu kizamini cya leta cy'umwaka w'amashuri yisumbuye mu wa gatatu, bamwe bari barimo gukora ikizamini cya leta habereyemo udutendo twinshi ku munsi wo kuwa gatatu. Umunsi wo kuwa gatatu nibwo bakoraga ikizamini cya leta cyo kubasha kuba basoza umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Aho ngaho ndavuga muri sogonderi. Bamwe mu banyeshuri bagombaga gukora ikizamini cya leta aho ngaho ni mu wa gatatu. Umwana w'umuhungu ufite imyaka 15 yafashe icyuma akijyana mu kizamini cya leta, avuga ko niba aza gusoza ikizamini cya leta ari bubashe kuba yagitera umuyobozi wabashe kuba yabaseriviya. Uwo nguwo ni umwe rero wabashe kuba yabikora mu karere ka Rulindo, niho byabashe kuba byabera. Ni umwana w'umuhungu rero yajyanye icyuma mu ishuri, agikenyera ku mukandara, avuga ko umuntu uri bubashe kuba yamwegera namara kuba yasoza ikizamini ari bubashe kuba yakimutera. Ariko uko ntabwo ariko byagenze, bitewe n'uburyo aho ngaho hari abantu bari bashinzwe umutekano mu kizamini cya leta. Urumva haba hariho umutekano uhambaye, nta muntu n'umwe wapfa kuhinjirira, nta n'urusaku habe na gato rwabasha kuba rwahinjirira, keretswe rubashe kuba rwava muri abo ngabo bari gukora ikizamini. Abashinzwe umutekano bahise bamwataka cyane, bamwaka icyo cyuma yari afite, bitewe n'uburyo yari agifite, yari yiteguye kubasha kuba yagitera umuntu ariko abashe kuba yasoza ikizamini. Uko rero siko byagenze. Abandi bantu babashe kuba bagaragaraho udutendo mu kizamini cya leta. Turakomeje, njye wumva ni Didier kuri The Brown Entertainment hamwe na NSB. Mu by'ukuri bamwe mu banyeshuri, harimo n'abandi babashe kuba bagaragaraho udutendo twinshi. Umunyeshuri umwe nawe yafashe ikizamini, akimara kukireba abona kidakomeye, gikomeye cyane, ahitamo kwigishwanyura, atanga kopi y'ibibazo, bitewe n'uburyo yari agifite ubwoba, abona ko adashoboye kugikora, yahise agishwanyura. Inzego z'aho ngaho ziba zamubonye. Mu by'ukuri bivuze ngo igihe urimo kumva ufite ubwoba cyane, ujye ugaragaza ko utiteguye, naho gukora amahano adakwiriye mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo biba byemewe. Iyo bazi gukurikiza ibyo bababwiye, cyangwa se agakora ibyo azi, ibyo atazi akabyihorera, ntabwo byari gukomeza, kuko bahise bamufata. Ubu ngubu ari gukora ikizamini kuri polisi, ariko yigisohoramo icyo yaciye. Naho uwo nguwo we wari wajyanye icyuma, baramuganirije, mubaza impamvu. Thank you very much.